haguruka saho ngaho kijyana ayo mazi mu nzu kigenda yasuka amazi usubireyo ko gisa Babujije nabana kuvoma mutekano umukora iki kwari kumwe umukora iki zamukano bakureye bose nimbwa se shauri nimbwa wamuka Mwana we numunyamafuti muzehe. Ngoki? Mwana we numunyamafuti. Oya. Dore sanze warabarwanira kwiba baba bose. Nta soni. Umwana wanje nta soni. Ejo bundi nakufatiye ku mugore wanje uri hudo. Umwana wawe. Umwana wawe makosa. Makosa ki? Umukire. Oye. Barwaniye kwiriba. Ntabwo ari ikibazo gikomeye. Kidakomeye. Biroroshye, biroroshye humura. Humura humura rwose. Biroroshye umwana wawe twamubonye kandi ibyiza nuko ese murahuye. Dora dufatiye ahangaha nanjye ahubwo yaragiye kuniga dore nta nubwo yishyura umutekano uyu mugabo oya turabizi ariko muyobo uyu mugabo nta kibazo rwose tusanzwe tuziranye no hano hepfo rwose ntacyo bitwaye reka turumvikana n'ugiye kibazo ku mwana wawe rwose ese pastor nkaho kuri pastor ubundi byo amategeko abigiyemo reka mbajyane ku muntu oya uburetse muri bajyane reka twumvikane ntabwo ajya n'umwana w'umuntu eh umwana wanga ahubwo nimwumvikana muyobo hanyuma birangira muyobo ariko sibyo babe ni ikibazo gikomeye ndabizi nyine ariko bakoze amakosa wabizi kandi ko dusanga birumvikana ariko nkurira mu mwana biriya nimishaka mu bijyane ariko nkuko bisanzwe ariko ni umwana ariko bambonye rero mbonye kandi do ufunga umutwe umva we umva Umva mutaka yakoze niki ndabajyana ku murenge ubushize yamokeye nk'inkwi murekure murekure umva murekure murekure umwana wanje koko ariko bakora makosa bakora makosa umukire umukire murekure paste aba bantu wagiye ubasengera mwezi n'abandi bihorera bangamo ngomba kubasengera kandi mwabana murekure wa murekuye oya dore bya yepe umva sha I'm going to go to the house. Ninde udatanga amafaranga y'umutekano ni Songi. Songi utaboneka mu nteko y'abaturage. Ako se vi ubwizo gahunda zose uvuze. Uvuze ngo umuganda inteko. Inteko n'umutekano. N'umutekano. Wowe izo gahunda zose wazigwana na deal twe tuba twifitiye ari wowe wazi ikintu musa. Eh. Ubwo uri murantesha igihe n'indi mu. Umva yashyira ha. Niriwe mvuga byinshi iki nyine umutekano umutekano ugenda na mu mifuka sevier ikirarane songe ikirarane cy'ameza ya stature ibihumbi bibi bishyira ha byikize amafaranga y'umutekano niyo nshaka bitaba ibyo inkera gutabara zirahari muzereka kukwire uzukuntu ndinya gufungwa buriye nyine ndinya gufungwa ku buryo umuntu abivuze shiraho umuteka ako rero nyine nta kintu ndiho ba singo yusonge niko nyine ndabibona nta kintu ndo rwose ikarungo ikirarane cy'ameza ya ezabiri ako rero umva mubwire viye ubu iki ndiho wa eke kintu ndo kandi ubu ngubu nari ndimo ndanagenda urumva wo kuntu tujye kubihandura inga rero rega amatwi viye ku
tujye kubihandura uraza kunsanga mu hudu nimugoroba boranu ngiye gucacaguza hirya hanga cyo no kuno mufunga ikuru uze ku ngoma hudu arakwamba umva wikomeza gukinisha mudugudu uzicyo ndicyo urimo ramforuza ameza abiri nange sinjye ngendera aho ngaho aya ntabwo ari amafaranga fata umufungo urayanze mbese ubwo oya ntaribi ukwezi kumwe ijana ukundi kwezi ijana iyo utayabona se yuyu okay songe ba muze uze n'ibindi gonga ugiye bundi bundi ndimo ndaca ca ubundi amanutse sibyo ariko uramenye sinzongera kukwibutsa n'uyu nyene n'uyu usanga amahudu ara kwa vie niyo mba nkwanga gusa bokan se sinabona aho nyande mudugudu ayas ushera Uriya niwe mukozi mushyashya nazanye kugira ngo ajye afasha abandi. Umbuki? Umukozi. Kutabimbwiye. Uwabashumba nawe ajyaragira ya. Mabuja muraho mabuja. Ubuse mwamuzanye. Muraho neza mabuja. Kuko madukoresha gusa nta kintu ari. Mabuja muraho neza. Iki kintu tuzashobora kazi. Nari twari tubategereje. Eh umusuzuma. Nje ni chef w'abakozi bahanga. Oya, Eva. Kandi ni burite, s'il vous plaît. Ni burite wari wa. Eva. Ni. Ese na haonesheje nyamuhungu we. Oya, Eva. Ni ha. Eva. Komeze ni kwa dali. Nyungu chawe re kushorora. Na hatere. What's the matter? Ni metero 16 ahatambitse
na metro 16 aha umbere ukamari mpiri munzane kwibyo byo kunyereka ngura mukubita igifu cyanje ntazabona icyo nshyira mu kandi narahinze aha kwa mugabo ndi byanitse ke nka zacu zo zakonye umva wa mugore we nta muntu uje ntese icyo nshaka icyo nshaka icyo nshaka muteka ntago wabibonye na bibonye noneho mu nka yararagiye ndashaka mwiza zishyura buriya bwone ubonye bw'ibigori byanjye bya hybrid akabatwene ntibifuza ndagira suraseke iki ebyiri izi ebyiri oya kwifuzaho wifuje neza kamari rero wowe ndakuzi we n'umugore wawe niyo mpamvu naherekeje Ugira ikibazo niba unakubiswe nabyanditse nawe ahubwo umuntu yakwabyanditse nawe umuntu yakwabyanditse yakwagiserana nawe yakwabyanditse kama ntabwo bizagarukira bizarura kuhagarukira ntanijana tuzaba aho ngo kubita kubita ntabwo bizagarukira kubita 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 rabona Eva, mugenda nkifuni hese cyaje duhora tuboneshereza tubona umukamo mwana wa kana wakubiswa ihangana ari kujye wonesha inka sana ariko nawe ni mugezi muhiranda mutyaza ntacyo ntumukubiswa nigeze mutumukubitire mu rugo eh ariko inkoni nteze nigeze mwohereza kujya koneshereza abaturage oya ntabya mutumye jya wonesha ariko moga nyinume n'ubwenge buse ko cyoneshe twabanyumukamo uburitse kandi nuko nsenga iki cyabe cyo nagikubita nagiye rwa nkakica nuko ndi umurokore ni wazajya mwijuru wa mwishi oya nago namwica ariko oya debire wandaye